weekend irimo bukwe irimo umukino w'amateka w'amakipe makuru amazi imyaka Kiyovu mwaka ushize yizizaga anniversaire 60 ivuga iti turayipfutse Rayon iti nta murumuna w'umusaza natwe turaho hafi izi kipe rero zigiye guhura umukino waherukaga kuzihuza Kiyovu yari yatsinze Rayon Sport Kiyovira nabibyinira Rayon Dasi wari uhari mwe muri match za nyuma za championnat Kiyovu itsinda Rayon Sport n'imyaka rwose itambutse Kiyovu yari imaze iminsi itsinda Rayon Sport ese yishure biraza kwa bimeze gute n'umukino washyushye rero mu bakunzi b'umupira w'amaguru niyo mpamvu natwe twagiye mu ba cyose abafana baya makipe kureka manze mpera muri ibyo by'amateka abantu bajye bamenya imyaka n'imyani kuko byagiye biza muze kubeshya ikipe ya Rayon Sport iheruka gutsinda Kiyovu Sport mu bijyanye n'ibya championa bibara muri 2019 imyaka ibaye oya imyaka ibaye 5 reka twese ibaye 5 irirenze kuva COVID yatera mu Rwanda ntago Rayon Sport yari yatsinda ikipe ya Kiyovu mu bintu bya championa none Claude uravuga ngo ndabeshya yayitsinze byari wowe ubivuze sinapfa kubyemera gute se Faustino nabi nibyo Faustino kamanze mbishakishe neza ariko se Claude we hari ibyo wibuka twitsinda se reka mbibutse igitego cy'uwagitsinze yari rutanga karaga kufura yihengekanye uko munota wanyu yihengekana ragatikura Kiyovu Sport ishaka kukishyura biranga ni muri ibyo bintu bya 2019 rero COVID yose ntabwo twigeze dukina Kiyovu kare none se ko twabaye abakangahira ni wowe kabiri oya ndavuga muri COVID gitangira mwibutse ko rutanga yateye icyo gitego match gatirangira yego ku munota wanyu makabisa ndumva ariko wa mugani ndumva tugiye kuba ba munane Kiyovu mu kipe 12 gukina byagiye Kiyovu mu by'amatsinda Kiyovu ikurwamo na Rutsiro na mufana uri archive narekene uri dasa banza mubwire ko biri oya ngiye nizera Faustino Faustino se cyahubwe ibyo byarabyibuka ariko nanje nta shuro nibuka muri iyo myaka Rayon Sport yatsinze Kiyovu mu 2019 niwo Rayon Sport iheruka gutsinda Kiyovu oya ndimo ndashakisha ndimo ndafite mashini imbere yawe irahari kabisa waramutse neza ariko this way yego this way amahoro n'amahoro turabatumiziriza ikaze na none ku ISIBO FM ISIBO mu rugo rwose turabemera cyane aha emedi minane emedi reka mbanze cyane mu buzima komere cyane eze neza cyane ewa nagira ngo mbanze mumurize n'abantu wa mugani wawe bakitwumva igwingira mu Rwanda hubi ririmo riragabanuka hanyuma Marbaga nayo yari itangiye kudutera ubwoba ko dushobora kuzasubira mu nzu abakurikirana gahunda za RBC babona ko umunsi ku wundi n'abari bafashwe nayo buryo Dr. Sabe minister amaze gutangaza ngo twamenye ko iva mu ducurama bakanatugira inama ko tudakwiye kuduhohotera ko turi mu bidukikije ariko ari ukutwitondera kutwegera ntekereza ko message iba yahise ariko igwingira ryavuye mu bana b'u Rwanda ryimukira muri Kiyovu ariko nanjye agatanshije umutekano Faustino eh mudugudu wa Rugwiro burya n'ushaka kuzagaruka na uzongera gukwiba kandi baranye ibyo hari nari ntarajyaho nabibwiye na Sumani afite indebo atunga ejo tubiganiraho na Sumani tubiganiraho na Sumani na wasiri turi kwa Sumani ati umunywanyi yaragiye begeze kunyenyeza rushorera rwose mu mutekano wawe ntibazahengera nk'ejo saa 12 iri gukina na Kiyovu mutekano bazawaza hari oya asigadereze asiga yabipanze ariko mwana yari giye tubahura na Sumani twese n'abafana Rayon Sport kandi Sumani nawe ari umuyobozi umukuru mudugudu Sumani ni wa wundi wo muri yahandi muri match generation nzabahuza ni hundi akwiye guhura na Rayon Dasi n'umunywanyi cyane pasengera oya none sengera mura n'abasengera arasengera ntago asengera okay oya nabyarabikora none se Rayon Dasi usengera yamwanga hanyuma twabakire rwose twanabishimiye hanyuma reka duhere kuri Claude Giswahili bamwita ngo ni munyeji nibo bazakira match nibo bazakira match kabisa ni match mwiteguye gute nyuma y'amateka Rayon Dasi akwakirije akubwira ati Kiyovu yarabananiye rwose bantu subiza amateka avuze niyo niyo ko ndi kubibona ariko noneho ntago ari kuvuga ngo baradutsinze tuvuge ko niho twanganyije igira ngo hariko naho hagiye harimo nge ni kuvuga ngo guhera mwaka 2019 kugeza mwaka 2024 bwo dushobora kuba twaranganyije cyangwa tugatsindagura na sinzi iyo bavuze ngo ntago muratsinda baba bashaka kuvuga ko n'undi mwatangiye umukino munganya
umukino ntago barwa rero mu mikino iyo babari imyaka yahise rero iyo mwatsinzwe no mu mukino watanzereza rita ariko kunganya nubundi mbere yuko umusifuzi injira mu kibuga mwanganyaga ariko nani kibazo icyo mvuga icyo amateka nubundi nukuva muri iyo myaka 5 ishize siko tubibaze ntago rero yigeze itsinda Kiyovu muri championa imikino myinshi niyo Kiyovu yatsinzereyo indi baranganyije oya kutavuze umore wayo se uracyavuga nabyo nzi demanda yandika nta kibazo tuwe tuganira nta kibazo icyo cyakubivugaho nuko urumva kuba muri covid wenda bitaragenze neza buri ya Rayon Sports igirwa n'abareyo cyangwa abayikunda bayishuramo n'amafaranga covid yaruva ko icyorezo cyane natwe kikadufata cyane kurenza ari makipe kuko wenda nubwo Kiyovu nayo atari ikipe ifashwa na leta ariko ngira ngo n'umujyi wa Kigali yamusabye kuvuga ibya so ibyo rero ntabwo turi bitindewe confidence y'abanyarwanda twese twasangiye harabo bavuga se ngo yabereye nziza kanina na kakagobeke mu we se ikibazo kiri hehe keze tuvuze wenda ngo igatagara yabereye nziza kuko basanzwe batagenda ariko wagendaga wese yarari muri keze turamugaye turamugaye Navugaga nti reka ubasobanurire uko mwiteguye umukino. Nico mu jambo ratangiye. Oya, navugaga nti basobanura uko mwiteguye umukino ariko nibize kwitwa ngo umukino amahirwe ababara yabura. Umva ikibazo cyo cyakimeze. Fose na mwati. Mwiteguye gute. Ariko urabanza na usasire. Mwiteguye gute nyuma yuko Mironi Dasi ibyo yaravuze kandi ari wowe Mironi Dasi mwese muri bamwe. Ni nkuko wowe na Foste mwese mwicara ku mezi imwe nyuma y'umukino. Okay, ubwo umva se turanganye none ubu nta kibazo. Nubundi uburinganire n'ubwuzuzanye nicyo kiganiro kigiye kuba. Rero turacyakomeje. Ni we muhagarariye amakipe. Muri make rero icyo dushaka kuvuga nuko iyi match ni match cyane cyane abakunzi ba Rayon Sports ndavuga abashesha kangwe baze gukora bangana na Hemedi bazi icyo bita Kiyovu na Rayon Sports byari icyari cyo. Natwe turi batoya turi munsi y'Hemedi twaje tubisanga nuvuga ngo kera Kiyovu yari ikipe twakwita match ya Kiyovu na Rayon Sports byari ibintu bya twakwita nka derby cyangwa abashesha kangwe hakanguye na gakikoro ubwo nyine ngiye ntago mbize mu cyongereza kavuye mu cyongereza ndaje nkusobanura abashesha kangwe oya wabisobanura ko ni ushesha kangwe ariko utanciye no mu ijambo icyo navuga rero nuko rero ni amakipe afite amateka cyane urihere no mu myaka twavuga kuri Rayon Sports yaje nyuma ya Kiyovu gakeya ariko ntabwo twavuga ko bitandukanye cyane bavuga ngo imfura ni cyangwa barangara imfura na se barangana oya ntabwo imfura na se nta muri umuntu w'umusaza oya ariko nibyo biravugwa oya ntabwo twe twe imfura na se bivuga ku cyo gihe Kiyovu yaba yatubyaye uvuze imfura rero nta muri umuntu w'umusaza kadukoresha iyo ngiyo nta muri umuntu w'umusaza so mu mateka tujya kungana rero ariko kungana bitandukanye n'ibikorwa birashoboka ko umwarimu ashobora kwigishwa za mu bicu bwenge nyuma birashoboka kuba ko ugereranyije haba mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi haba nyuma yaho ubwo byabiranaguye cyane kuba ku Kiyovu nta gikomere yatwaye cya championa kandi Rayon Sports ari byatwaye ugiye kureba ibikombe ifite byaba mbere cyangwa nyuma nuvuga ngo Rayon Sports ifite amateka akomeye cyane imbere ya Kiyovu ariko ntabwo twirengagije ko Kiyovu nayo ari ikipe nayo ikomeye nubwo muri iki gita idahagaze neza nta usaza atisenyeye ibibazo bagiye bagira bitandukanye ariko ibibazo byabo n'ibyacu usanga bitandukanye kubera ko twebwe tugeze n'ibibazo tugira uburyo tubivamo kubera ko twebwe dufite kwa kundi abana bakirana bakaba bagira gutya ariko ejo bakavuga ati turabavandimwe ni nayo mpamvu ubona yuko iyi match ya Kiyovu nkuko rubimbarije yateguwe neza cyane iteguwe n'abayobozi ba Rayon Sports bose turavuga ngo ari abayobora Rayon Sports ari abayobora ubu n'abandi batandukanye ku buryo biri kugaragara ko iyi match twayeha agaciro karenze cyane ariko noneho n'amateka rero ndaza twibukije niyo mpamvu hagomba kujya bita comeback nabibaze kandi ubwo utse Kiyovu atsinze Rayon Sports gatanu banganya gatatu none se Rayon Sports itsinze kangahe ntabwo ariko sibyo babyura mugabo ntawe ntabyo ku rundi byo yakubwiye nibyo wowe hari byo wibuka uvuga ngo nyuma ya covid 2021 2022 Kiyovu yatsinze Rayon Sports ari retour oya 2021 2022 yatsinze muri bya bindi by'amatsinda yatsinze rimwe ibya matsinda banganyirinde aha duhe ku by'amatsinda ariko ni na rimere na mushyiremo mushyiremo bya bikombe bisanzwe muvuga ibya shabyo bya matsinda Kiyovu yaratsinze baranganye 2021 2022 Kiyovu itsinda Rayon Sports ari retour 2-1 retour 2 kubusa ubwo ni gatatu kuri rimwe
2023 Kiyovu nabwo itsinda are 2021 returu barangaye Faustinho ko buri muntu agira icyo asaba umuntu kandi yigifite ukakimuha yari inshuti yawe kutaramamagara ngo usuzugure wabitangiye uko wari ubitangiye nkasaba bibi niba nyumva aka registra ko kana kuko hano umuntu uje ugakatarije gakatana bibi abya registra ko ni inkuru nziza Oya ariko bisega cyane. Ubu turagoza ibi bya bibi ariko nawe. Oya none. Ni bibi akomere. Murabura. Oya ndimonda reba umuntu nkurikiranye nenda nabandi bora twumva ariko ukuntu ubitangije neza. Oya Faustinho nta muntu bimeze bimeze nka kumwe nijoro wasaga muri stade. Namaze ngwe Faustinho. Ni ruswa amagambo. Oya ni ruswa amagambo. Yambabarire. Ariko merci merci. Akabitangira wa wasaga neza. Nasoje kuki tunenga gusa ariko. Nagusubirishemo. Nagusubirishemo. Faustinho ko tunenga gusa. Gatanu hanyuma kunganya gato. Oya nta avyo kunenga gusa. Awaretse bakabitangira neza kro. Deka ndo ndasabitangira ngo ni gutye ndo ndasabitangira. Oya Faustinho niho bikaragara neza. Njye navuze umubare gusa ariko ariko nari nari nasoza. Leo ndasaraza kubimbwira turimo gusesengura muri tirana. Use ugiye utere amwene wacu. Uteze Faustinho bibi koko. Kuwambabariye Faustinho akabari ubitangira ukuntu byatangiye. Uri wese uri wese atereta kugiti cyangwa. Ngo ndabonita reka tubijyane rero ndo ndase. Muri Covid byagenze gute? Ubwo ni mwe gutsinda rimwe no kunganya aha 2021 Kiyovu itsinda ibitego bibiri kuri kimwe murare muri returi itsinda Rayon Sport bibiri kubuza ubwo no gutsinda are returi gutsinda gatatu kunganya rimwe aha 2023 ikipe ya Kiyovu itsinda Rayon Sport muri are bibiri kimwe returi baranganya ubusa kubusa gutsinda kane kunganya kabiri 2023-2024 ikipe ya Kiyovu itsinda Rayon Sport inganya banganyije ubusa kubusa umukino ba kimwe umukino ubanza uwo kwishyura Kiyovu itsinda Rayon Sport urumva atari gatanu kuri gatatu kunganya no gutsinda muri izo nshuro nta na rimwe Rayon Sport yatsinze Kiyovu ariko kuri odati igihe ni iki igihe ni iki kandi umugabo ntahabwa intebe niko bisa ah ntibafite igihe ni iki ibyo twavuga rero Medi arakubwira kuri odati abayobozi baje bose ba nta mureyo n'umudari muri iyo myaka wenda uburyo byabaga biringanije arakubwira ati inshuro rero abareyo bose bari barahari bose kandi mwebwe mwitegwe gutemeje ejo nibwo uzabona yuko Rayon Sport urebye nkunze kwikompara na APR cyane kuko ikompaye n'abayovu biragorana ndavuga kuri ya rinye yo muri TB Donner yuvuze uti hano hicaye mu vuyo ariko gake uyu ni burese burese kwikompara na APR gake burese gake yuvuze oya reka tugiye kubirerega yuvuze ati hano hicaye mu vunyi hano hicaye ruhamya mbuga hano hicaye Sadati hano hicaye Prosper ugakomeza utambuka ugiye kuri Kiyovu ufashe mu vunyi ufashe mu vunyi mwegeranya na Sadati bari kumwe ariko twese no muri match muzashaka umuntu ujya hagati hindi uzuye hagati se twiri none ni njye ushinzwe protocol bazaba banicaranye baba nta kibazo kinani none wajya kuri Kiyovu kavuga se haza ndi reka tuvuge wenda makuza umuntu sportifu inyuma tugashyira perezida wa Kiyovu wa Musada yitwa David nawe hari ariko muri Canada ariko haza no haza oya ndabwo ndashyira injinyeri w'umuyuvura mu bona muri muvi aze ko mu mwanya ko mu mwanya ndabwo rwose ara kibazo nta muvugira mu mwanya turafite wadi so bivuga ikire bivuga yuko ana hicaza umudamu wa muvunyi eh oya nabyiri byo nibyo oya twayicaza papa we ko papa we papa we n'umuyovu gusa n'umudamu we we n'umudamu we nibyo ndabizi mbona no kumusuhuza madamu vunyi ko rwose ariko mpereye ku mugabo we kandi two twishimye twese kuba bariyo turi kumwe icyo tuvuga rero ni ukuvuga ngo ukuri uhereye hejuru muri VIP ukamanuka muri VIP ukazana mu mpande zayo ndetse no hakurya abareyo bariteguye message turi kubona cyane cyane nyuma ya message yatambutse ngira ngo ngabo umuvugizi wa Rayon Sport yari igaragaje inama zitandukanye zimaze kuba ubu abareyo ahubwo turibaza ngo twese twaguza amatike kuko ikigaragara nuko ndi kurejo namuze mbaza Sam muri system ambwira ko maze kugura abantu 300 namubazaga ejo turi muri match y'amavubi yego 300 iriya stade yakira tuvuga ko yakira abantu 10,000 twifuzaga rero yuko uyu munsi ibintu byose bigenda neza tugure amatike abayovu nabo nubwo atari benshi enda imenda baza kutubwira ko basigaye bangana arye bigeze kuba benshi bageze Kayonza hamwe ya nka y'Kayonza ya indi yo icyapa ya nka y'icyapa
imwe bifotoreje ho cyagiye banditse ati champions champions bajye gukina na Sunrise ntabwo navuga ngo atera umwaka ariko yanka nyuma yaho abagiye gukuzanira ibyinka ngo niho byizanye emedi kunka ko numva utamukira oya emedi arabizi nabibyina nakubwira iyi nyanza oya oya emedi nkitegwa gukemura mu rucaca Claude wasoje oya reka nsoze ni Claude wamugana abanze nicyo navugaga nubwo yanka yikayonza nabonye nayo yarahirimye ariko ntakunde ariko umuyobozi turashaka kuzogira kubura nanone nkuko imedi turi kumwanga ku munsi wejo nongeye suze bibi nkwera musuje nawe ari gituye kubura nk'aba sportif twoje tukora urucaca nkuko twambaye mu studio ndetse tubure na bareyo hariya ariko icyo bijije nuko ibyo ayo mateka muvuza aranditse nabo twayasiba ejo byose bizasibangana bibe zero mu kibuga ari mu kibuga aha mais tumaze kumva ibyo Claude avuga arataka ibigwi Rayon Sports aravuga ko bareyo bari hamwe Kiyovu mumeze gute mumaze iminsi mudahagaze neza uyu munsi muri kumwanya wa nyuma sera banyuma buryo sorry bon ntabwo ndibuze kujya gusubira inyuma icya mbere gusa no kubanza kubwira komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge ko izahemba Kiyovu kuko ku mukino wayo ibashije kongera guhuza abariyo bose niyo mpamvu navuze ngo Sadate na Muvunyi kwicarana hari ibyo turi bwirengagize kugira ngo umukino uzagende neza ariko hagati mu rwego rwo gukomeza umuhigo turiho wo kubunga birasaba ko bashyiramo undi muntu umwe kandi ubwo basabye ko hazamo umunyamategeko Claude ni ushinzwe protocole yakwicazamo zitoni kuko umukino uzaba ku wa gatandatu nzi neza yuko ibimaze igihe bivugirwa mu nama hari ibyo umuntu azabwira undi muroriya mukino aha rero nkabangira nkubwira uburyo tuwiteguye ni umukino nkuko wabivuze Juvenal niwe uheruka kuza aravuga ngo ntabwo ikipe ya Rayon Sports izantsinda ngewe niyo twaganiraga arambwira ngo niyo nakora ikipe ya deuxième division ntabwo Rayon Sports yantsinda ibanga nta uzi iri banga afite ariko yarabigaragaje arangije amaze kumva uburyohe aricara aravuga ati rero mureke mbabwize ukuri abarebye generali generali nawe Juvenal aramubwira ati umugore araryoshye generali aryaho ariko se umugore ni nde ntabwo umugore ni agaciro ndi guhariya siporo nyigereranya n'umugore ko umugore afite agaciro ku isi arangije nyuma generali nawe aza kureba areba ba Karimu na bamwe generali amaze kugenda abwira bamuhira ati ntabacike iyi komite imaze kuvaho rero ibwira David ati umva rero muzehe iyi myaka yawe nta kindi kintu cyayigabanya uburyohe buri muri uru rugo utaryaho ibyo ngibyo birakureba ndababwira se ko iyi kipe mugiye kwigira nzakibakwiza ni igicuma navugaga ni igicuma ndavuga ni rero ibi bintu mubihagarike bitaza kudukurura ibindi bibazo n'ibya FIFA atarabivamo noneho David ahita avuga ati ariko burya ebana ati hari umugani wanciye mu kinyarwanda ntabwo ndi buvuge mbwira ko imyaka ntaho ihuriye n'iriya serivisi ati nanjye ndashaka kubunjaho ibyo rero kugira ngo bishoboke nk'uko nakomeje kubibabwira birasaba yuko habaho ubwitange bwa buri wese ni umwanya mwiza wo gushimira perezida Karim alias mwahaye mfite ubwoba iyo turimo kunenga abayobozi ariko nibanakora byiza tujye tubivuga singiye kubeshya iyi match ya Rayon Sports perezida Karim atari bimwe byo kuvuga ngo nemeye aya ngaya ejo yashyizeho miliyoni ye kuri momo muhire yashyizeho miliyoni ye muhire niwe navugaga generali yashyizeho miliyoni ye ndetse sinibanga mu butumwa ambwira ati ntabwo ndi bubashe kugera mu myitozo ariko umbwirira abakinnyi uko babonaga nazanaga itafari ry'inoti nyuma ya match nibaramuka badushimishije nabo ndongera mbaho indi miliyoni abandi reka no kubavuga kuko sinavuganye nabo amafaranga azataha abandi aya ngayo ndimo ndakubwira hari harateguye ntabwo ndi burangize ikiganiro Faustin ntabwo ndi bubyerekereho n'idasi ariko nabyeretse Faustin kwaba ari uguhuguza ndakwereka message y'umwe kuko muri Kiyovu Sport mu bintu twirinze ikintu cyitwa kongera kuvuga amagambo meza adaherekezwa n'ibikorwa nicyo kintu David yavuze ati ibibazo byose twabigiyemo kubera kwizeza abantu bitangaza kandi utazabikora ubu Kiyovu iri tayari kuri prime ikintu nababwira cyo nuko ibyo nibyo abayobozi barimo barakora kuri prime nk'abantu barangije manda yabo ariko barimo gufasha uwo basigiye intebe ku ruhande rwa Kiyovu Sport rero nkuko nakomeje kubibabwira kuva umujyi wa Kigali waduha amafaranga twakomeje gukoresha nay'abafana nay'abanyamuryango n'uyu munsi ndongera mbibabwire
uyu mukino tujye gukina n'umukino usaba amafaranga menshi n'umukino usaba preparation ihenze ntago umukinnyi ugiye gukina n'ikipe nka Rayon Sports burya ni byiza no kubahana ukwiye kuvuga ngo uyu munsi ngo lokale araza kujya muri lokale yari isanzwe bisaba lokale yereka umukinnyi ko ari impinduka zabaye kuri uwo mukino ikindi kintu nabwira abakunzi b'ikipe ya Kiyovu Sports akanyenyeri nta narimwe tutazakavuga kuko katugiriye akamaro nyuma y'ibibazo twagize bya FIFA nyuma y'ibibazo twagize byo kwishyura amadeni n'uyu munsi tukishyura ndagira ngo mbabwire ko Leonidas abafana ba Kiyovu amambure ba Kiyovu komite yanumye yuko n'uyu munsi bongera kugira uruhare nibura bo muri lokale aho kukanyenyeri inshuro enye amazeru abiri barabona message babwira ko bahaye Kiyovu Sports lokale niyo bashinze abafana ndetse n'abamambure kugira ngo abakinnyi nyuma y'imyitozo baza gukora isaha 11 muri Pele Stadium baze kuhava bahita bajya muri lokale icyo umuntu atagira ibanga rero ni ikihe nimba abana batoya barabashije kubonja muri rwa rugo nababwiye noneho uwareze babana kandi nawe ukeneye kwisazura ntabwo ari buviremo aho ngaho akaba ariyo mpamvu rero mbwira abantu yuko ikipe ya Rayon Sports kugeza uyu munsi tugiye gukina nayo tutazi uzicarana na perezida wacu kubera ko nta muyobozi bafite kugeza none ahangaha baracyari mu nzibacyuho birasaba ko uzaba ahagarariye Rayon Sports bajya kumwandikisha Claude ashinzwe protocole azakora azubazahicaza nuko ujya kumwandikisha none Dr. Nsabi cyangwa Mitsutsu aje akavuga ngo ni njye uhagarariye Rayon Sports akaza kare wamubuza gute indese ndavuga none ahangaha kubera ko nta buyobozi mwari mwabona umuyobozi turufite ariko njyewe niba dufite Roger niwe uri gutegura Assembly General ni vice perezida dufite Kayisire nawe ni vice perezida ibyo bintu ntabwo twabiye dufite Olivier ni trésorier manda ya Fidel nubaha yararangiye tariki 24 zo kwa 10 wikwinjira mu rugo rwacu benye ibyawe ibyacu byihurira Emedi ubwo twanakubaza reka tubyemere ko ari mwe muzatwakira ntabwo tubagenera protocole ariko nagira ngo Emedi tubwire ibyo hanze kibuga tubwire mu kibuga Kiyovu uyu munsi niyo kibi ifite amanota make atatu nkuko twabivuga giri ku mwanya wa 16 Kiyovu abantu bakavuga ati umubare w'abakinnyi effective yari ntoya hari abakinnyi mwagiye mwongeramo muri iki cyumweru ikipe abakunzi ba Kiyovu bakurikiye Medi n'abanyarwanda muri rusange bayigirira icyizere kihe mu kibuga na staff technique cyane ko tubwiye ko hanzeho muri tegwe ndavuga mu bijyanye na motivation y'abakinnyi mu kumotiva yabiyorokane n'ibindi murakoze icyo nabwira abantu badukurikiranye none ahangaha no kubabwira yuko iyo urebye champion hani wacu ni nacyo abantu ba benshi bazi umupira ari umusaza yitwa Kitenge Maurice n'umuhanga cyane mu bintu by'umupira ni mukuru yaravuze ngo umupira wacu urimo kwicwa na ibonye mu gitondo ahari no kuwugereranya na Tanzania kandi uburyo bahisemo twebwe tutawushobora ati tubanze tuwukine tuzawuvuge twamaze kuwukina uyu munsi rero Kiyovu Sports ikintu irimo gukora ntabwo ari ikindi haba ku ruhande rw'abatoza barahindutse ari abatoza bashya baje ari bugaragare kuri nazanye umutoza na papa cyane ni murumuna we ibyo ari byo byose nagira ngo mbwire ko gukinisha impanga mu Rwanda nacyo hakirimo ejo bundi nabonye niza abapolisi nzisuhuze tuziye na felicitation abantu batekereza kimwe bakora n'akazi kamwe kandi ntabwo ari bibi icyo nababwira cyo nuko ku ruhande rw'abatoza twazanye abatoza kandi iyo uvuze wa Rayon Sports ndabizi ntabwo ishobora kwishima kubera ko basi ibyo bapfuye ariko ntabwo aricyo turimo turareba ibyo byasaba ko byinjira ku mugenzuzi w'abakozi mu karere icyo twe turi kureba ni uko ku ruhande rw'abatoza hari impinduka zabaye hanyuma no ku ruhande rw'abakinnyi nk'uko nakomeje kubikubwira abakinnyi batari bari mu kazi cyari ikibazo cy'amikoro ikibazo cy'amikoro Ramazan arahari Ramirez arahari sibyo mbonye arahari Eric arahari nakubwira ko abakinnyi kugeza none ahangaha tutari twita ku bya FIFA ko ntabwo tushaka kwigira impamvu abakinnyi bagomba gutsinda Rayon Sports barahari ubuyobozi bwifuza kongera kubonja kwa mudamu uryoshye wavuze ko ubuyobozi bwavuze ko butazonya kwizeza ibitangaza abantu none uri muri izaba bivuga muzatsi ariko ntabwo ari ibitangaza uwaguhaye arakongera niko abanyarwanda bavuga waguhaye arakongera ntabwo reka nkubwize ukuri niba wumvishe kesi yabereye mu Bugarama ntabwo ari ubwa mbere buriya byari bibaye kesi ni yize ntabwo wumvishe executive w'umurenge ukekwaho kuba yarasambanyije umugore utari uwe ntabwo rero buriya ari ubwa mbere ahubwo niko aribwo bafashwe uyu munsi rero natwe ntituzarebwe gusa icyo kirego ko twebwe tubitangaza ku mugaragaro urimo kubyumva aha rero niho ndimo ndavugira ngo none ahangaha abantu babyumve icyo twifuza ni uko abantu bareba umupira ari ya derby abantu baheruka y'inkurikirane
bamwe bitandatu na kane abandi bitandatu n'umunani ni derby y'inkurikirane n'umupira abantu bifuza kugaragaza umupira koko Rayon Sport kikura mu kagozi kakadushyiramo cyangwa se tugakomeza tukababwira tuti yimatura mu muretse kuivaho niratebera iyo niyo gahunda dufite aha rero niho ndimo ndavuga ngo uko byagenda koze icyo nasaba abantu gusa ni kimwe abantu twitoze kwemera resulta koko umusifuzi baduhaye ni cucuri ibi nabyo tubishimire federasiyo ya umusifuzi ukwiranye n'umunsi w'umukino mpuzamahanga mpuzamahanga ikindi kintu twabwira abantu iyo ikipe izakwakira gushyiriyeho ibiciro baba bavuga bati niba mutaguze kugeza uyu munsi isaha iyi niyi sasa z'ijuru sibyo amafaranga turaza kuyazamura ngenda agira ngo mbanze nshimire ubuyobozi bwa Rayon Sport icyo ni ikintu cy'agaciro ni ikintu twege twahaye agaciro cyane nsaba amafan club abatari hafi kugurira bagenzi babo kugira ngo nazabone umuntu ugaragara bamufashe mu mashati polisi yamutambikanye yambaye umwenda wa Kiyovu yabasereje umuryango wa Kiyovu Sport Faustinho nakubwiye ko ibintu byose ni ibimenyetso iyi ni fan club ya Green Brigade inkweretse uraza kuza kubona yuko buri muntu nibura mu batazaboneka aravuga ati ngende ishyurira batatu ndishyurira batanu ndishyurira babiri urimo kubona umutwe uko uteye abiyemeje kugura amatike buri wese uko yifite yego ahangaha Claude nagira ngo ngumari mu ngenge nkubwira yuko ntabwo twifuza ntabwo twifuza kuzateza ikibazo ku bantu twemeza yuko ntabwo waba waravanye umuntu mu cyaro umugeze mu mugi ngo nurangize abari wowe uza kumuteza ibyo bigaragara nabi pe noneho n'imana ni ibikunda usibye we mufundi usigaye Nyamirambo abandi bose twarabaguriye babaye bose hari amateka umuntu atasiba narakubwiye ngo twaramanutse tujya mu cyiciro cya kabiri leta iburaho dushyira ko niwavana umwana iwabo biravuga ngo mugarukiye mu kinyi nibyo mumanuka bari kubabwira ati mujye mu rukari mworore niko bigenze kuko mufite aho babohereza ntimuzagire ngo nana mufite aho mujye nta kindi cyatugaruye turajya yose kumujya ruwacu kandi uwo mugani byo kwikubiye noneho rero ni ikibereka ko aba bantu twababaniye neza twebwe igihe ikibuga cya hariya bari bamaze kukibambura mu nzovu hatari hakemuka kubera ikibazo cy'amazi amashofari yari yateye hariya muri bwo bwa Karekezi Olivier bakoreraga kumumena sibyo se twavagamo bakaza bagakora twakodeshaga twebwe rero niba twaravutse itandatu na kane mu mateka mu buryo bwemewe n'amategeko bakaza itandatu n'umunani umwana w'imyaka ine aheka muri umunawe nta na rimwe tuzabavana ku mugongo kororeka ngo reka tubashimire Claude atubwire uko amatike ari kugurwa batiki ibiciro bihagaze gute n'akantu k'ubwinjiriro burya akajya gakunda gukorogana nako akagarukeho ngira ngo nkuko mubizi Rayon Sport imenyere kwakira abantu neza cyane cyane ko aba imikino itandukanye hari Nyamirambo haba za match amicales haba za Rayon Day n'ibindi ibyo bimaze kuba ibintu mpuzamahanga so bivuga iki rero bivuga ko ejo nubwo stade ni kutwakira saa 12 ariko abantu basabwa kugura amatike hakiri kare kugira ngo match izarangira bakibasohoka ariko abandi binjira bivuga rero ko uyu munsi nkuko mwarimu bikomojeho kwinjira ni ibihumbi bitatu kugeza uyu munsi amwe asanzwe ariko mu kanya saa sita n'ijoro birahinduka bibe bitanu bitewe n'uko iyo ni sisiteme mpuzamahanga ngira ngo n'ahandi baranabikora no mu bitaramo tuba tujya dukangurira abantu kugura amatike hakiri kare iyo umuntu aguze itike hakiri kare aza no kuri match hakiri kare hari umuntu tujya tugira wo kuza dutinze kandi stade ibirimo byose muracyapeburisita esperanza uvuga ngo rero niyo mpamvu dufite n'umuriro wacu witwa karaveri wa esperanza azana ibyo kunywa bikaba bihari haba inyubo bya sikoro n'ibindi bitandukanye kugira ngo narebe ko yahekenye byose na maritona ziba zirimo abantu baze hakiri kare ikindi ubyo ku bihumbi bitanu bitatu ni ukuvuga ngo waguze uyu munsi kugeza saa sita z'ijoro cyangwa waguze ejo ahantu ibihumbi bitanu haza kuba ibihumbi birindwi mu kanya saa sita z'ijoro ahantu ibihumbi icumi haza kuba makumyabiri ahantu ibihumbi makumyabiri haza kuba ibihumbi mirongo itatu bivuga iki rero tubikore hakiri kare ikindi kandi turashaka kugira ngo duserebure twishimire Rayon Sport nziza iri kumwe ishyize hamwe kuko rimwe na rimwe tugize ibibazo tuba twiha rubanda ariko ngewe na Kiyovu Sport yabashije gutuma twiyunga Kiyovu Sport ntabwo tuzi ibyo byaha iri kuvuga ntabwo tubizi Faustin Nyumbabarira umbwire Claude ko ya message ya mama wayibonye n'amaso ntugire ibindi utangaza winca mu ijambo urumva
Nuko muzi neza ko muri VIP azameze neza abayobozi bose ba Rayon Sport ari abayobowe n'abandi bose bazaba bahari ndetse biciyemo neza bazaza no gusuhuza abafana mu kibuga cyagiye tuba dukoma amashyi bose bazaba bari mu kibuga hariya ubwo nibigere neza kandi umupira byose birashoboka ariko icyo tuzi ko twizeye insinzi bivuga ko twese tugomba kuza niyo ikintu cyakwibutsa abantu bazaza muri VIP nuko nuwize umwana muri VIP kora ko intebe zibazibaze nawe uje umwishyurira itiki iki kiri gisobanuke neza ikindi nuko icyo kintu cy'umwana kuri gisobanure umwana uri kuvuga bakwiye kwishyurira itike ni umwana ungana umwana urengeza imyaka 18 oya muri sekakeye umwana w'imyaka 10 yicira ku ntebe kibuno ku mwana 18 yayicira yisare nyamirambira guranye cyane urabyumva ariko giye hariya hakurya umwana w'imyaka munsi yayo mwakwegerana sibyo uze kujumva neza kandi ntuvuze kuvanga bya protocol nitwe tuzakwakira nawe uzabikora uko ubishaka kandi uzatwakira sibyo eh bivuga iki rero ruva ngo itike izagera n'umuntu wayiguze ntiyagira umwana wongera gufana Rayon Sport barimo kubakira urwa pirate oya yabye nango yabise gakeye none se abana batoya ko badakora barabaca amafaranga banza umve Emedi uvuge ndi kuvuga kwicara ku ntebe oya protocol ni Rayon Sport ntacyo komeza Emedi buretse gakeye ugabanye ibyo bintu nibuze ko ubushobozi bwa papa biwanyu babashobora kwishyura abana twe aba papa bacu bishyura abana babo ntakibazo gihari sibyo so ibindi rero nuko twiteguye gutsinda kandi twese mu butatu butagatifu ubu turavuga ubuyobozi buhari bwose bufatanyije turavuga abakiri na staff ndetse n'abafana ejo tugomba gutsinda Kiyovu hanyuma dukura agasuzuguro cyangwa gusa ibyo mwavuga byo by'imikino itanu ejo byose bitabibaze ntabwo ari imikino itanu n'umunani oya bavuze itanu ndi twaranganyije oya reka niyo twanganyije baratwije kuri ako ka protocole wongera usobanurira abantu gato hari umuvandimwe umbwiye ngo amaze ngo bimaze kumubaho kabiri agura itike ya VIP rwose ngo ukaba wamwukuraho yicaye ngo ukamubwira ngo naho abayobozi oya ukamujyana kuri za esikariye oya tuze kubyumvikana neza gasobanurira abantu ajyamenya wicara reka nasobanure neza waguze urabona rinye ibanza ukije muri stade arya muri VIP mu hagati imirongo ibiri ibari miye imirongo y'abayobozi kwarya ni abayobozi tuvo n'umuntu hirya azajya abayobozi ba Kiyovu hino hajye abayobozi ba Rayon Sport ubwo rero nibo bakiriye ariko imyanya iri imbere yabo yose iba yaguzwe uwo kugeza kuri kwa kantu bita ngo ni kuri VAR urabona ka kantu abana bicaye imbere abanyakanyabuga bakunda kwicaho bahita kuri VAR ariko stade y'Inyamirambo muraza kutubara muri stade y'Inyamirambo hari ukuntu bayivugura ariko bica imyanya myinshi ku buryo ari ukuntu umuntu ajya gutera intebe ahantu akubona ntabwo areba neza ariko mu bushobozi bwacu ugira uno munsi dufite n'amasaha 8 n'abayobozi bayoboye Rayon Sport kugira turebe ko tuzakira abashyitsi bacu tujya no kureba indi VIP ku ruhande haba munsi y'abanyamakuru ndetse haba no ku ruhande rwegereye VIP kugira ngo byibuze bizatuma abantu babisobanukirwe hari iyo mirongo ibiri y'ibigenewe abayobozi nabo bwabereka iyo bahageze babona ko n'intebe zidasa kandi ariko ikindi si n'umwanya mwiza ahubwo se kuri wo gushimira abayobozi babemeye kwigomwa umwanya wabo bakaza kwifatanya natwe ntekereza ko ari naho bakura ibibazo dufite kugira ngo babishakire iyo tuvuze abayobozi urumva harimo abayobozi ba Rayon Sport birumvikana harimo abayobozi ba Kiyovu harimo n'abayobozi ba Ligue ndetse n'abaferwafu tunabonera umwanya wo gushimira nyakubahwa perezida wa repubulika cyane rwose ejo rwose waje kwifatanya n'abanyarwanda twari twanabivuze kare twabitangaje ariko byadushimishije ahubwo ajya ahora buri gihe yaje turatsinda reka tumushimire rero hamwe n'abari bamuherekeje byaradushimishije cyane byaratunyuze ku buryo abataragiyeyo ntekereza ko bababajwe no kuba batitabira uriya mukino twabashije no kugira amahirwe turatsinda dore ko imikino myinshi uhereye kuva rwose yahabwa inkoni yo kuyobora abanyarwanda imyinshi yitabiriye twarayitsinze arakarekare mbonye Faustinho abafana baza kuri imyitozo bazi kuzaba benshi ndabona na perezida muvunyi mbere ko ari buze ku myitozo ku myitozo arabahari nawe arabahari ubwo n'abandi bayobozi b'abandi
bose barabari ku myitozo mukanya ubwo mu nzova ba Rayon baya bahari ko bwinshi kabisa none se nabo niba dukurikiranye niba dukurikiranye nitwamusaba akaza kubwira madam we nakaza kuyakiyovu ari cyo bitwaye reka tunamusuze rero yaravuze ati buriya abantu bakuru niyo mpamvu mwabonye posting ifoto ye nkababwirana abantu bakuru bavuga makeye nago bariyo benshi bamenye ibyo ndi kubabwira narababwiye ngo yavuze ngo Kiyovu nituzayihuhura no kwihura rya ngo tuzayibabaza gahoro kuko yarabizi ko navuga ngo Kiyovu tuzayihuhura arabasenya urugo Hey, musi mwiza umusi mwiza. Eme mwakoze na disiwe Claude mutumu. Namwe tubashimire cyane kuri mwanya mwaduhaye. Aha, mwakoze cyane rwose. Bagabo babashimishije abakunzi amakipe ubwo ejo nukujya kuyakikira. Komeze mugura amatike murebe uru rubanza rw'aba gabo bakuru rwose rw'amakipe akuze. Ne bajya babanga uyu rubanza rwagombye abakuru. Iyo rwagombye abakuru. Ruba rwa. Cyo gihe biba byakomeye nyine. So nibyo duca mu hindi mikino ihari mbere yuko indi minota 3 ihari na Gorilla Games nayo iravuga iti ubutumwa turabufite tumwe twibiri minota ariko gato